Muraho, ni Jado Penova nk'ibisanzwe. Harashize igihe kinini cyane tutari kumwe, mutabona amavideyo kuri YouTube channel yanyu, YouTube channel y'Abanyarwanda. Ariko ntabwo ari ukubatenguha, bitewe n'uko nari mpugiye mu masomo. Ariko muri iyi minsi amasomo yanjye nayasoje, ndagarutse. Gusa ngarutse nahinduye content nyuma y'uko nsobanukiwe icyo nshoboye. Ngiye kubaha ibyo nshoboye, kandi ndizera ko umuntu wese uzakurikira iyi YouTube channel ndetse ni na TikTok zanjye atazagira kuba yakicuza muri we, bitewe n'uko tugiye kujya dutambutsaho isomo ry'Ikinyarwanda, aho tuzajya dusesengura imigani y'imigenurano, nk'imigani ivuga ngo "Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze", "Igiti kigurwa kikiri gito", "Ifuni ibagara umubano ni akarenge". Iyo migani tumenye ngo ese uyu mugani usobanura iki? Bawuca gihe ki? Iyo bawukubwiye bashaka kumvikanisha iki? Ya, ni ibyo tugiye kujya twigira kuri YouTube channel gake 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 gake. Ubwo rero ndakubwiza ukuri ko nuhitamo neza, uzahitemo iyi channel ifite intego, ifite aho ishaka kugeza abayikurikira, atari bya byo gufata igihe, duta igihe kuri videos ngo izi ngo nizo zi trend, hagezweho bino. No dukora ikintu gifite intego kandi tubona ko gifite icyo cyamarira sosiyete muri rusange. Nk'umugani tugiye guheraho uyu munsi, umugani wa mbere, tugiye guhera ku mugani uvuga ngo "Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze". Uyu mugani ucibwa gihe ki? Ese ukoreshwa bashaka kumvikanisha iki? Uyu mugani bawuca iyo bashishikariza umuntu kugerageza gukora cyangwa gushaka ubunararibonye kugira ngo amenye byinshi, nibwo bamucira uyu mugani uvuga ngo "Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze". Rero ndagiraga mbabwire ko mugerageze mukurikire iyi YouTube channel ndetse na platforms zanjye, haba kuri TikTok, haba kuri Instagram, X imwe yahoze ari Twitter, ndetse no kuri Facebook. Sometime ndajya nshyiraho videos, mugerageze muzikurikire rero zitaza kujya zibacika, video nk'izi z'inyigisho. Ejo saa 1 za nimugoroba murabona video irimo ubusobanuro bw'imigani itandukanye. Intego twihaye nk'iyi channel yacu ni uko buri munsi saa 1 za nimugoroba hari bujye hajyaho video isobanura umugani w'umugenurano. Mureke rero muzanyereke ko muhari. Ariko ubwo nanjye ikizanyongerera umurego ndetse n'umuhate n'umurava wo kumva nakomeza gukora ni uko namwe muzanyereka ko muhari. Niba muhari, mubinyereke muri comment ndetse munasharinga ku bandi bantu. Murakoze cyane.